ujejuru mwese mwarashatse mwese muracyari abahungu mubanyakirije aleluya mugihagaze nakunze abakobwa ukuntu bateraga neza abakobwa mujejuru abakobwa mujejuru ese ni bande banejejwe n'ukuntu bateraga bajya bajya ibihe ni bande banejejwe nabyo mugihagaze mukibareba kubera iki abahungu bacu n'abakobwa bacu bajya gushaka abakobwa b'abanyamahanga basize abakobwa nk'abangaba oya ko mwicaye sinzi bagwe kwicara ujejuru nta kosa ririmo humura oya okay ubwo hari impamvu kubera iki duhindurira abantu kuba abo dushaka dusize abahungu nk'abariya dusize abakobwa nk'abo ese murumva inyisho by'umuryango bidakwiriye nuko igihe hari gitoya twari kujya mu matsinda nkibariza bari abahungu nkibariza n'abakobwa nkibariza abahungu bicaye hano abahungu bari muri iteraniro mugire mutya ntacyo bitwaye muzamuka abahungu mwese mujejuru mbarebe mujejuru mbamube mujejuru abahungu reka turebe abakobwa bari muri iteraniro abakobwa bose muri iteraniro mujejuru mwese abakobwa mwese nabonye Berenice yanze kundamutsa niba yagiye Berenice yaririmbye mubona hano na kari yari yambaye ubururu uriya mukobwa n'umukobwa mwiza kandi ugomba bimbibiye cyageze bite kundana namutana mukije ndende wari ugiye kusigutanga mukije reka mbabwire kini kicisho cy'umuryango sibyo yemwe ndagira ngo abakobwa mwese muze kuramukanya abahungu mwese mugeze mute muramukanye ntimutamutegeje mute mutaramukanyije aha mwitora niho dukura abageni none murimo muraducanga murakura abageni mu basiramu mukaba bateresha hari ibyo bintu bizahura murakura abageni mu bagatunga aho nimwicariye ndabizi iyo mbivuze biba bikomeye barambwira ngo urukundo rujyaho rusha niko mubyemera niko mubyemera barambwira ngo urukundo rujya hehe aho rushaka niyo mpamvu imiryango ikomeje kugira ibibazo nababwiye ngo ubundi waba atari umuranga ukurangiye umukobwa akava mu itorero uko mubona mu murimo w'Imana nk'abo bakobwa biriwe hano bakorera Imana uribwira ngo nibavanga barataha hehe iwabo mu rugo nta mwanya bafite wo gukatakata bakoreye Imana yahagije ubwiza bwabo bari abahungu barataha bajya mu rugo ntabwo bajya muri bwati ariko ibyo tukabirenza amaso ngo mu itorero ngo nta bageni bahari ninde babeshye itorero ry'Imana rifite abageni amena itorero ry'Imana rifite abakwe niba mubyemera niba mutabyemera nge niko mbyemera itorero ry'Imana harimo abakobwa bazima harimo n'abahungu bazima ngyemera ariko kuko mbibona amena tugiye kuvuga icyigisho kigufi cyane kuko babahaye izindi ndirimbo eshanu ndamureba zazindi z'Inyamibwa ariko harimo na yayindi cyokora n'undi nawe uri buza kuyitora indi wende isa n'iyo ubwo ziraba zibaye zirindwi kuko eshanu zo ntizivaho twaje gutaramira Imana se niba ufite umwuka w'Imana ushobora kuba hari icyakunejeje muri uyu mugoroba cyangwa se kuva ni mugoroba reka nshimire Imana rero turi mu gihe cyo kuba twiga twiyibutsa ibyigisho by'iki noneho rero twavuye no twiyemeje kujya gutangira kugira igicaniro mu ngo zacu bwite reka turebe bakizirikana icyo kintu twavuze mu kanya ndabashimiye reka turebe abantu bakizirikana icyo mugoroba ko twavuze ko tugomba gutangira kurambagiza dusenga Imana atari ukugenda nka yambaga ugiye kubagwa itagifite ubwenge abasore n'inkumi musubire muri Bibiliya hari igitabo kiri hano nshaka ko dusoma icyo gitabo usoma neza niyigira hafi ndababwiye ngo ndakoresha iminota mike kugira ngo ibisigara tubiharire indirimbo kuko n'amakorari arakenewe nabwo n'ubundi butumwa iki gitabo cyitwa ngo iki ubutumwa ku basore cyitwa ngo iki ubutumwa ku basore
muri kukibona ubutumwa ku basore ni bande bagifite? Mani bahumugisha. Okay, ni bande abasore bagifite kono ubutumwa bwanyu? Mani guhumugisha, mani guhumugisha, mani guhumugisha. Good. Abagisoma murahirwa, muzasangamo inama zikomeye cyane, ariko nabatoranyirije agace gato cyane kugira ngo nkavuge, ariko ntarakavugaho. Bumbure Bibiliya zawe, bumbura Bibiliya yawe, tubanze Bibiliya turebe muri Luka igice cya 8 umurongo wa 17. Uko umwanya ari muto katwihuta, aravuga ngo kuko ari nta cyahishwe kitazagaragara cyangwa icyakorewe mu rwiherero kitazerekanirwa mu mucyo. Niba wumvuse ngo iki? Nta kintu cyose. Niyo mpamvu bana banjye nimuririmba, mbere yuko muririmba, niyo mpamvu mbere yuko korali repeta, mbere yuko igira ikintu cyose ikora, ikwiye kubanza gusenga no kwiyegurira Imana. Korali turi kumwe inshuti zanjye, mukwiye kubanza gusenga. Hari igitabo mfite cyitwa Ivugabutumwa, kigaragaza uburyo korali yo yabashije kwihereza Imana ngo indirimbo zabo zisohoka zifata umubiri n'amaraso by'umunyabyaha ngo akihana ntawe umukozeho. Amen. Muzagisome murebe, muzarebe igice cyitwa icyo indirimbo zikora uburyo bwa mwuka, cyitwa Ivugabutumwa cy'icyatsi kibisi, muzakirebe. None bana bangereye aravuze ngo kuko soma umurongo narisomye, uwo murongo nari maze gusoma, usubiremo. kuko ari nta cyahishwe kitazagaragara cyangwa icyakorewe mu rwiherero kitazerekanirwa mu mucyo. Tekereza buriya mu miryango yacu, mu rubyiruko rwacu, muri kamere zacu, hari ibintu tubana nabyo twibwira ngo ntacyo bitwaye, bikatuma tubakazuyaje tukaga gukizwa burundu. Twarwanye intambara z'ubukristo nyinshi, ariko umuntu wese ajya kuba umukristo uhagaze ararwanye. Kimwe nuko umuryango ujya guhagarara baragundaguranye, nta musirikare upfa kwambara ikepe, haba hari ibyanyuzemo byinshi. Ariko uyu munsi wa none abantu baje kubanza guhishura ingeso zabo. Niba hari ikintu kijya gutuma itorero ry'Abadiventiste abantu bamwe basigara kuri iyi si, banze kwatura ibyaha byabo. Ntabwo umugore ashobora kuvugisha ukuri, umugabo ntavugisha ukuri, umusore ntavugisha ukuri. Bano banyamahanga mubona nuko batura nabi, ihame ryo kwihana baraturusha, gusa babikora nabi kubera ko twagize umugisha wo kwiga ibyanditswe byera, tubikora nk'uko birigenza gute. Icyakorewe mu rwiherero cyaturirwa hehe, ariko bo bakizana ku mugaragaro. Akazana umwana atubabarira uyu mwana naramusambanye, kandi umugabo ntiyaragenje gute, ukabarura asenyutse, induru zikavuga. Nyamara iyo mwakoranye icyaha ari bari kugenza gute, gusanga ukakimwaturira maze ukamusaba iki, imbabazi, ukamubwira uti ntabwo nkiri umusambanye, yanjye so nayivuyemo, ndagusabira ngo nawe ugenze gute, uyivemo. Ibyo bintu byakundaga kuba mu mahanga cyane, tukabibona bigasenya ingo. Sanga mugenzi wawe we kwambika ubusa umuntu ngo agireho ingaruka ku byaha byawe, ngo musangire ibyaha n'ibindi. Nanone n'icyakorewe ku mugaragaro cyaturirwa hehe, aha ngaha. Aho rero niho turusha abandi, kubera ko twiga ibyanditswe byera, twarangiza tukabyicarana. Ushobora kubona n'umugabo mu nzu, ejo ukumva baramuvugaho ibintu yaranze kubikubwira, mubana mu nzu. Uwo ni we wawe, niba ugomba kugufasha mu ntege nkeya, mubwira intege nkeya kugira ngo muzamure igicaniro. Mwazamuye ikiganza uyu munsi mubwira Yesu ko mugiye gutangira uyu munsi mufite igicaniro kidakuka iwanyu mu rugo, nk'uko umushumeri mu kazi yakizamuye akacyubaka hejuru y'iki, inzu ye, agashyiramo igitanda, agashyiramo igitereko cy'amatabaza, agashyiramo ameza, agashyiramo imitsima n'ijambo ry'Imana. None umunsi wa none hari ibindi birangaje abantu
dore ngibi isomere twumve. Hari birangaje abantu tugende. Umutwe uragira uti inzira ngari. Inzira ngari. Mu nzira ngari abantu bose bihugiyeho. Mu nzira ngari abantu bose bagende bate bihugiyeho. Ariko reka mbabaza gatoya reka mbaze gatoya. Kubera icyo mwashizemo urutindo mukanga kwegera abana. Allo mwakwihanganye mu kwigira hino nanjye muramumfashije twe gushyiramo urutindo. Imana ibampere umugisha, murakoze mugize neza, murakoze. Imana ibampere umugisha. Namwe igira hino niba ufite umwana Imana yagize neza kuguha umwana, nibona bibaye ngombwa urasohoka igirane n'abandi. Uitandukanye n'abandi bafite icyegeranyo gute ararikiye gusohoka vuba, telefoni hariya barihuta vuba cyane buriya iyi vipuye hariya bahita bacomokoka bakagenda. Ese bagira ngo ikintu cyose gifite inyungu zacyo. Okay, reka dukomeze. Usigaje ashobora kuba afite impamvu. Reka dukomeze. Murakoze kuko kumvira. Imana ibampere umugisha. Nimurakare ariko niyo mwarakare ejo nzataha. Twagenda twagiye. Kadukomeze. Bahugiye mu myambaro yabo y'ibinezeza biri mu nzira. Tugiye gutangira noneho tugende. Aha, tangira. Mu nzira ngari abantu bose bihugiyeho. Mu nzira ngari imiryango, abasore, abagore, abagabo, abantu bose bagenje bate. Fata hano mtuzo cyawe. Hano. Uti nkurikije ibiri kuvugwa ntabwo bimfataho. Nkurikije ibiri kuvugwa biramfataho. Sibyo se? Ubwo ugikoze gutya gira nisezerano n'Imana mu mutima wawe, kuko guhujyana kwawe kubabaje Imana ndetse kuyitera n'iseseme. Komeza wumve. Bahugiye mu myambaro yabo n'ibinezeza biri mu nzira. Bahugiye mu myambaro yabo n'ibinezeza biri mu nzira. Ariko muri kababaza ko tubaze nese dushingura, ninde mwabonye ujyana imyambaro ibiri muri sirikare? Hari umwabonye? Umuntu wese ajyana umwambaro umwe. Iyo bamugira imbabazi bamuha umushya ariko kugura vuba. Iyo batamugira imbabazi bashaka agashaje bakamukubitaho agashyira agashuka akagenda. Ibyo duhugiyemo ni ibiki bavandimwe? Abana baririmbye ngo Yesu agiye kugaruka, kandi no kuri ntabwo nshidikanya ko turi mu minsi y'akazuyazi yo kugaruka kwa Yesu. Itorero ry'Imana riri mu bukonje. Nimurebe ngo murapfa kuza muhenyaza, ni ukuhenyaza. Ntabwo mubikunze, ntabwo biryoshye, bisigaye bishe. Amigisha nabikwa abantu bakamubura ku isabato. Bibiliya zuzuyeho uruhumbo, mukabahanuzi barabitswe buzuye mukabati buzuyeho uruhumbo. Ni ukuhenyaza. Birasa n'ibyo kurya by'imigagi, nibyo umuntu arya agashaka bikamutera ubwangati. Ese agiye kugaruka mu gihe kigoye. Imana itubabarire cyane. Ese agiye kugaruka twaramuvugiye. Abaririmbyi bagiye gusigara, abavuze ubutumwa bagiye gusigara, abagaziga ko basigaye kurimba bagiye gusigara. Ngiye kubaha ikimenyetso. Iyo dusomye muri Matayo abakobwa bari 5 n'abakobwa 10 bari abantu bose bagaragara nk'abantu b'Imana, bari bambaye imyenda isa. Bari mu mwanya umwe bose barasinziriye. Icyabatandukanije ni kimwe, ahubwo batanu bari bafite umwuka wera. Ariko ndagira ngo mbwire ngo bose bumvise urusaku, bose bamenye ko umukwaje. Bose bamenye ko umukwageje ate. Ariko se bamusanganiye ni bose. Magre ugiye he? Ngaho muhobere ugaruke. Mwegere muhobere ugaruke. Sinshaka gucikwa na kino cyigisho. Urakoze. Mwicare mwe kurangaza abana. Reka mbabwire bari abantu bose bamenye ko umukwageje gute. Munsubize tujyane. Bose bamenye ko umukwageje ate. Asanganiwe n'abangahe? Kuki asanganiwe na 5 kandi bose bari bambaye ibisa, bari baraho bose bafite amatara. Ariko 5 bonyine bagenje bate? Nibo bamusanga
barasanganiye, abandi barirukanka bajya gushaka amavuta. Nguko uko kugaruka kwa Yesu kugiye gutungura abantu. Abadivantisi umunsi wa karindwi, nguko agiye gukomanga. Dore nguwo kwiremba araje, Yesu ntagisigaye. Indwara z'ibyorezo, inzangano, intambara, amagara mwiganire. Umva, reka mbabwire bose, amaso yanjye arareba hano wagira ngo Imana yantije ibizima. Reka mbabwire mu ndebe hano, ngiye gusoza, ago ndi butinde, ndarangiza n'iminota 25 ndabashoje, konsigaze 10 gusa mu ntege amatwi. Si byose hari igihe natiriwe umugisha naje ndahahagarara, hari igihe bitakunda ko nakongera kugaruka hano, ariko Imana ikaba yakundumyeho yamuhaye ubutumwa bwo kubatura uyu munsi wa none. Yesu akubature gukora bishoboye. Reka mbabwire ngo bahugiye muki, tugende mukurikire. Basayisha uko bishakiye mu bwibone no kudamarara. Barasayisha uko bishakiye mu bwibone. Ikintu cyitwa ubwibone gikora ku muntu wese. Burya umuntu wese arana mu bwibone akabwirirwa aho batandukana ari kimwe. Nuko Yesu akora ku bugingo bw'uwo muntu akabubatura. Kandi ntibatekereza ku iherezo ryabo ry'urugendo. Genda gake. Burya umuntu wese arana n'ubwibone akabugendana. Ari igihe ushobora kuvuga ngo ngewe unambara birebire sindi umwibone, ari igihe ushobora kuvuga ngo ngewe ntabwo ufite imisatsi sindi umwibone. Nigeze kuba ndi ahantu hirya iyo ngiyo yamamagara asubanza ari uhazi, umukobwa umwe atera akanta sinzamwibagirwa, yigeza hano arongera kurura yigeza hano. Ndamubaza none se ugiye gushyika washyizeho ubwanwa tari umugabo? Baramwe ngo ayita forufe, sinzi ukuntu yabimbwiye, ari fo ni nkaho ngaho ariko nakaze nkaho favore buryo ntacyo mwacyumvise. Noneho ndamaze na se kuki utateye mugarukiriza ahangaha? Ati rero muri uyu mukobwa utateye kano kantu ntabwo ababereye amaso y'abahungu. Burya kanta nayigira mu kuberwa. Icyo ni kimwe, icyo nshaka kubereka ni iki, ikintu cyose cyakubera ubwibone, ikintu cyose cyakubera iki kimwe gusa gishobora gutuma ikintu cyose ugifata nkaho kibambwe ni Yesu mu bugingo. Wakwambara urukweto ugahengama byakunda ukumvura igitangaza uri ikese, imvi irasamye iyawe niyageze dutegereje. Wagenda usha nanjye nkagendanya n'undi akagenda he, abahungu ba kino gihe bashyizemo ikofi basige mujye kugenda neza abana bawe. Haje sisitemu yo kutambara amasogisi, mwayibwiwe nani? Ukabona ngo ni poketi. Bantu b'Imana mureke mbabwire, uko ibyo bintu bigenda biza niko n'umuntu agenda asebengera. Ijambo gusebengera murabyumva? Ubu dufite abanywi b'inzoga basebengeye mu itorero kandi bagasavinga. Nkunda Imana kuko igira ibanga. Nkunda Imana izambabarire mu ntege nke zanjye iwacu mu ijoro, kuko uburyo tugirira ibanga birarenze. Ubu hano harimo abasavinga ari abasinzi bavanga utuntu n'utundi, Imana ikabareka mu gasavinga. Ariko umunsi umwe ndabishyira ku mugaragaro nk'ibyambaye iki ndamubyita kuki akagira abantu assignment ukumviriza ijwi aho rivugiye kumva ndacyari muri assignment. Reka mbabwire, iyi assignment izakugezaho wa mugore wa nimugoroba yagejeje umuhungu nibagira agaciro k'inyagamura. Vuga ukuri nushaka kuzire, vuga ukuri nushaka kuzire. Komeza wumve. Buri munsi barushaho kwegera kurimbuka kwabo, nyamara
ntibibabuza kugendana ingoga bihuta cyane. Imagine abantu bajya kurimbuka ngo bagenda bate kugendana ingoga, bagenda ingoga bihuta, barihuta, ibinyoma mu muryango, noneho amafaranga ateye ibibazo. Umugore afitaye umugabo we, mwarangiza ngo mubere umwe, ng'umubiri umwe, ng'urugo rumwe, ukabeshyanya. Kandi umwe afite ahahisha n'undi afite, noneho hari abafite amakonte yabo, ubundi hari uwapfuye yibagiwe no kubwira umugore wa konte. Umugore aragenda muri banki arirukanka, kandi amufitiye abana akese. Izo gihonomu ntoya mwubaka, izo gihonomu ntoya mwubaka, izo gihonomu ntoya mwubaka. Ariko abashakanye bahagarara, abashakanye bahagarara bose niba uzi ko washatse hagarara. Kereka abasaza n'abakecuru biyicariye, ariko ugikanyakanya yahagarara. Abashakanye bahagarara, abagize umuco wo bari babiri, mugira gutya, murebe umugore wawe ari hehe, ari hehe, muhamagane ubw'izina ry'abantu. Nyirasafa n'abanguke, ntacyo bitwaye. Nyirasafa ngwino, mutabukiye muri kundira iminota, kuri ndashaka kuririmba. Tabuka Nyirasafa, ugira ikibazo nta kibazo. Ese aguha umugisha, urakoze, genda umuhobere. Icyo nashakaga buri muntu wese nareba uwo bashakanye, namurebe mu maso gutya, murebane gutya, mutindaneho, namwe mwese mubikore nk'uko mbikoze. Buri muntu nabikore nk'uko mbikoze. Kera ko batazanye uwo bazanye mwese namurebe, uso uwawe se. Wihangane gato, ntabwo nshaka kubasetsa. Muri korali hari uwamubuze murangire, Clement wamubuze, Clement nuriya Bisengimana se yamubonye, Evariste yamubonye. Reka ntabwo nshaka kubasetsa cyane. Noneho abari kumwe mukore nk'iki ngiki bakoze, murebane akanya gato mu jisho, mutunge imbone mu jisho. Magire ntabwo uri kureba Erida neza. Magire rekera guseka kubanza murebe mu jisho, mutungire mu jisho neza. Ndabizi ko utakaruka Magire, reba neza mu jisho rya Magire. Mutuze kugira ngo mbabwire icyo nshaka kubabwira. Mu jisho rya Magire, Magire ubonye iki? Ubonye iki mu jisho rya Magire? Byaga bikoze ari ikintu ubonyemo, wowe ubonye iki? Iyo ndeba neza nibonamo. Wow! Aragitsinze. Mutaricara bwa mubanze muhoberane mbabwire. Muhoberane. Babanda ariko abagize umuco wo kwitaba. Agisonde kanga. Reka mbabwire. Nimwicare. Ariko mureke mbabazi. Nyirasafa, ugarutse hano. Ugarutse hari. Sorry, wihangane. Kubera iki abonye imbone z'ijisho muri Nyirasafa? Nuko yamurebye mu maso. Nuko yamurebye hehe? Mu maso. None uyu munsi none niba hari igitego Satani yinjije mu miryango, ninde ureba mu maso byibuze nimo mu cyumweru mu maso y'umugore we? Mugira gutya nabahera. Nibura rimwe mu cyumweru agakora just sign. Rebe neza. Icyo nshaka kuvuga ni iki? Nuko ari twebwe dufata urukundo rw'Imana tukarutabika. Sibyo se? Ndibwira ko tubwira ubwiza bwa Nyirasafa ikintu kimwe cyonyine. Ubwiza tubwiye wihuse dufite igihe gitoya. Bari byinshi cyane. Ntacyo vugaho bibiri byonyine. Bibiri byonyine. Agira imico myiza. Aranyubaha.
amen amen. agira imico kandi arabisa sibyo arabisa sinkamamagera bwa nawe Darida bwa nawe nasuka kuko wabivuga noneho magaraso akabakarusho cya cyumba cy'umushine mu cyose yakinteguriye hari ameza hari mitara hari aramuhamagaye ashaka kuganira ku mutungo narangiza uramuhamagaye sibyo simpamagaye nitwe Espera amen waje tukavugana kantu ariko ndaje ntaza none se harya ya gahunda kwaje mu kibuga cya kibanza ariko se tujye twumvikana ese ndiko kumva none kumva se ninde mbacha kubwira tufunge yo telefone so ati nakakura nakumva kada nicyo cyavuga ko murambo murandeba utwo tuntu dusenya umuryango ndetse mugabwira ko n'abagabo bakeneye amarangamutima yacu nta wundi mama nta wundi papa nta wundi mushikiri wowe abandi bazingurishije bakeneye kugenda kubwira yahuye n'ibintu byahungabanije none uraza kwitaba telefone ariko ndakwari wavuze sinkumva iyo ari umugabo w'umunyamujinya aragifata akakimena hasi umena telefone ariko wabigize n'iki wabigize n'iki ukerukanka jewe rwose gashoma muri telefone ntabwo turukiranuke tushakwereta hamagara leta mukuru tururu nishaka muhora mu manza zabiteye ibibazo mwarabwoba ako muhumure muzabihemberwa n'ijuru ibyo mubikora neza tukarara mu manza zitagira umumaro kandi ntabwo satani akwemera kumenya ubunyacyaha bwawe ugenda uba umugabo wawe ni mubi ngo mugabo wari uzi ko icyo kintu gitera divorce nyabo iki giti bitatu ko bakimenye kandi babigize uruhare kugira ngo bakimenye babigize uruhare ubundi umugore yategaga amatwi none ashaka biza mu ngoma yawe kandi uwo mugore arakugana hano hari muri buse sorry kuko turi muri agenda aravuga nanjye mvuge ariko nagira ngo nasanze ba mama bubaha kandi barashaje basaziye kuboza umuntu umugabo n'umuka rugo umugore akaba umutima w'iki none uzose yose ni imitwe irakubitana baho kubitana zano umutwe yakubitana ubirakora siriko ubu noneho turi mu buringanire imitwe yose iragenda gute iramanyagurana umugore wacu mugihe usigaye uvuga akavuga yifasha ariko bana uko tugeze munsi ya nyuma kera umugore yarubahaga ariko noneho akagira atya kwifata mu madongo y'ubu umugore wabyaye abahungu n'abakobwa ejo uzakira abakwe n'abakazana ukavuga imbere y'umugabo n'ubu yaba ari umunyamafuti ka 10 mwubahe kuko yakugize umugore dusome umwanditsi yasoje agasohoka ngo mbega uburyo nabonye bikantera ubwoba subiraho hari kubata kugira ngo twumve icyo avuga bari hano buri munsi barushaho kwegera kurimbuka kwabo ariko ntibabuza kugendana ingoga bihuta cyane reka mbabwira ikintu haza kukibagirwa nababwiye ko maze imyaka 36 mu muryango nkakubitaho 22 namaze iwacu iyo mfite myinshi niyo maze hehe mu muryango yose ikaba ari 50 n'ingahe n'umunani ariko hari ahantu nagize ingorane naragenda bwiriza icyigisho kigenda neza kuko Imana iramanuka abantu bari hano bamaze kwihana bageze mu rugo kandi kandi mukarakanye bicire kakababwira bageze mu rugo umugabo yatangiye ngo bakubwiriye we
narababaye cyane, narababaye ikintu nari njya kugenda nibagiye kukivuga. Umugore nawe arahaguruka nawe bakubwiye, narababaye, naravuze nti mbega gukamira mu gitoze, mbega icyuya cyanjye nabize, mbega imbaraga zanjye nakoresheje nkarara saa 9 nsenga. Harimo abo umubyeyi gutwika yarangiza agakubita igihwereye amezi 9, yarangiza agakubita igihwereye, nuko byangendekeye ndababara. Noneho ikintu cyaje kunshimisha, nyuma y'icyumweru kimwe nza kubona imiryango yagiye iza insanga mu rugo inshakisha imbwira ngo Yesu mwiza ageze mu rugo wacu. Amen. Yesu mwiza ageze hehe? Amakimbirane yarahari yarashize, ubwiko bwari buhari bwarashize. Umugabo aratura aravuga ati umunsi uhagarara hariya umugore wanjye